kera tukira abasore akantu ko kwirinda kari kagoye kwirinda vasiza amasengesho wumva ko ugomba gusenga ukaba uba nko muri ghetto umukobwa akakubwira ngo ejo nzagusura ukaba ngo mana yera mana ikiranuka uzabane nanjye ejo ntabwo imana ikeneye kubana nawe n'ukuri imana ibana nawe gute urabizi ko uyu mukobwa azaza ugahinda umushyitsi urabizi ko umukobwa naza bishobora kuba ibibazo bikomeye urimo urasenga ngo imana izaze ngo abamarayika bazururuke ijuru rizururuke nta juru riteze kururuka kuri uwo munsi ijuru ryicaye nawe ku gitanda n'umukobwa imana ize yesu aze ngo yicare hagati yawe n'umukobwa ku gitanda mukora iki ahubwo n'umukristo ukwiriye kwirinda izi ngingo 8 tugiye kuganiraho rero ni ibintu wakora mu buzima bwawe bwa buri munsi ni ibintu wagira ukabuzi neza kuzabana na Yesu akaramata. Amen. Haleluya. Ukabuzi ko muzabana, ukabuzi ko nta kintu na gito cyo mu isi cyazaguhagarika. Ukabuzi uko byagenda kose. Jambo ry'Imana bavuga ngo mwami so bazajya mu bwami bw'iki bw'Imana cyese bakora cyo data ashaka. Nukuvuga ngo umuntu ufite ibi bintu 8 uyu muntu akora ibyo data agize gute ashaka. Uyu muntu azajya mu bwami bw'Imana. Bura ntufite amatsiko Christelle. Ngenda shaka kwimenyera gusa nimba ndimo gusa. Nanjye nisuzume ndebe. Hanyuma rero ibi bintu 8 tugiye kuvuga bikubiye mu nyigisho intumwa Petero yigishaga. Petero ubuzima bw'uko yabayeho nkwibutse ko ari umwe mu bantu ba hafi babanaga na Yesu. Haraho yanditse mu rwandiko wenda rwa Petero rwa 2 aravuga ngo twebwe twamukozeho twaramwiboneye ngo twumvishe ijwi ry'Imana rivugana nawe gutya ngo dore umwana wanjye nkunda nkagira gute kamwishimira. Ngubu twabonye twakozeho twasangiye watwogeje ibirenge watugaburiye uwo niwe turi kubabwira. Turabwira amagambo yavuganye natwe akatubwira ngo nagara twumvishe kundi muntu nagari imigani yageze farandika bavuga ngo ibyo tubabwira ngo nagari imigani y'abantu tubabwira ibyo twamukomoyo twiyumviye n'amatwi yacu twibone n'amaso yacu. Rero Petero nyuma yo kubona ubuzima yabanye na Yesu ko bwari bumeze yashakishije ibintu umuntu yakora kugira ngo azajye mu bwami bw'Imana. Arangije abona ibintu 8 abona ko ibyo bintu 8 umuntu abikoze yajya mu bwami bw'Imana. Kuva uwo munsi akimara guhishurirwa ibyo bintu 8 yatangiye kujya byigisha. No ikintu cyanangaje yandikira aba bakristo bari baratataniye mu mahanga atandukanye igihe habaga akarengane. Yarababwiye ngo ndabizi ko ibintu nayo babwiye ko niyo nyigisho yigishaga ngo ariko ndashaka kongera kubibasubiriramo nongere mbibasubiriyemo ngo kugira ngo nimara no gupfa ibi bintu muzajye muhora mubyibuka bibabemo bibagumemo ntimuzigere mugira mute mubyibagirwa. Arababwira ngo umwami yamaze kumishurira ko igihe cyane cyo kugenda kigize gute cyamaze kugera ngiye gupfa niko yarababwiye mandi magambo. Arababwira ngo nicyo gituma ngomba nshaka kubabwira ibi bintu 8 kugira ngo mubimenye mutazigera na nyuma yuko ngiye mugiye muhora mubizirikana byibuka. Ibi bintu 8 byari bikomeye Kristo byari bikomeye cyane. Arababwira akababwira ngo umuntu udafite bino bintu aba ameze nk'imfumu ngigenda itabona ibizaza ireba biri hafi gusa ngakibagirwa yuko yuhagiwe ibyaha bye bya kera. Umuntu udafite ibi bintu 8 ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Arabwira atari ko umuntu bifite ngo azagera mu bwami bw'Imana ubwami butabasha kugira bute guhanguka ubwami butabasha kurangira butazigera bugira iherezo. Ndagira ngo munyemerere tudaciwe na mu bindi bintu bitandukanye Kristo ntongere kumbaza ibibazo byinshi dukomoze kuri izi ngingo 8 nkuko Petero yazivuze. Turazisanga mu rwandiko rwa 2 rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 15. Ndagira ngo Christelle aze kudufasha dusomere
Petero wa kabiri igice cya mbere kuva ku murongo wa 5. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyerekeye ingeso za gikristo. Ibyo ari byo bituma mugira umwete wose. Kwizera mukongeraho ingeso nziza. Kwizera mukongereho ingeso nziza. Ingeso nziza muzongereho kumenya. Ingeso nziza muzongereho kumenya. Kumenya mukongeraho kwirinda. Kumenya mukongeraho kwirinda. Kwirinda mukongeraho kwihangana. Kwirinda mukongeraho kwihangana. Kwihangana mukongeraho kubaha Imana. Kwihangana mukongeraho kubaha Imana. Kubaha Imana mukongeraho gukunda bene data. Kubaha Imana noneho mwongereho gukunda bene data. Gukunda bene data mukongereho urukundo. Noneho gukunda bene data muze kongeraho urukundo. Tugeze ku murongo wa 8 ngo ibyo nibiba muri mwe. Ku murongo wa 8 ngo ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Ameze ku murongo wa 9. Kandi rero utagira ibyo. Kandi rero udafite ibyo tumaze kuvuga aba ari impumyi. Ireba ibiri hafi gusa. Akibagirwa yuko yejejweho ibyaha bye bya kera. Umurongo wa 10. Nicyo gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza. Nicyo gituma mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu. Kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato. Ntimuzigera musitara na hato. Umurongo wa 11. Ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ari we mwami n'umukiza wacu. 12. Nicyo gituma nanjye iminsi yose ntazagira ubwo nirengagiza kubibutsa ibyo, nubwo musanzwe mubizi mugakomera mu kuri muri mwe ubu. Kandi rero ndibwira ko binkwiriye ko mbatera umwete mbibutsa nkiri muri iyi ngando, kuko nzi yuko igihe cyo kunyagwa ingando yanjye kigiye gusohora vuba nk'uko umwami wacu Yesu Kristo yamenyesheje. Ariko nzajya ngira umwete kugira ngo nimara gupfa muzabashe guhora mwibuka ibyo iminsi yose. Amen. Imana mu ijuru iduhana umugisha. Imana mu ijuru ibagire neza. Ayo ni amagambo y'intumwa Petero yatubwiye, aravuga ngo nzajya nkora ibishoboka byose mbibutse ibyo ngibyo iminsi yanjye yose nsigaje kubaho, ngo kugira ngo na nyuma y'uko maze kwitaba Imana mujye muhora mugira mute mubyibuka ntimukabyibagirwe. Ibi bintu 8 rero tumaze kuvuga ni ibintu by'ingenzi umukristo wese akwiriye kwitaho. Kwizera mukongeraho ingeso nziza. Kwizera. Ese ufite kwizera mu buzima bwawe? Niba warizeye Yesu Kristo, ukizera ko ari umucunguzi wawe, ukizera ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, warakijijwe. Niba waratuje akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizeza umutima wawe ko Imana muzuye mu bapfuye, warakijijwe. Urakijijwe. Hanyuma rero wowe wamaze gukora ibyo ngibyo, ukizera, ugatera intambwe ukanabatizwa amazi menshi, icya kabiri usabwa uko kwizera kwawe wongereho ingeso nziza, uba umunyangeso nziza, wirinde amadega, wirinde amatiku, wirinde amagambo mabi, wirinde ibikorwa bibi. Pawulo yavuze neza ngo mwirinde ibiteye isoni. Pawulo yaravuze ngo mwirinde ibiteye isoni by'isoni nke. Ibiteye isoni by'isoni nke. Hariho uyu munsi wa none ibintu biteye isoni by'isoni nke, ukabona ngo umugabo arimo arasomana n'undi mugabo, ngo umugore ibyo bintu urabyumva ukumva ko ari iby'isoni, ukumva ko ari iby'isoni nkeya, kandi ntabwo bikwiriye mu by'ukuri. Hari ibintu byinshi rero biravuga ngo mube abanyangeso nziza, tugire ingeso nziza, tugire imico myiza, tugire imivugire mizima, tugire imikorere mizima, wirinde ibyaha n'igisa n'icyaha. Ngo hanyuma nurangiza wongereho kwizera, nurangiza ukongera
urumva kwizera wongereho ingeso nziza, ingeso nziza wongereho kumenya. none umaze kuba umunyangeso nziza ugira umwete wo kumenya, ukunde gusoma, ukunde ijambo ry'Imana, ukunde gusobanukirwa. wigeze wumva abantu bavuga iyi mvugo ngo uwumvishe byinshi azabazwa byinshi? mfite sister wanjye ukunda kuvuga ngo ntabwo nshaka kumva byinshi, ntazabazwa byinshi. urumva rero mu by'ukuri Bibiliya tubwira ko dukwiriye kongeraho kumenya, ukagira umwete wo gusoma. Paul yandikiye Timoteyo aramubwira ngo kugeza ubwo nzazira ujye ugira umwete wo gusoma, ujye ugira umwete wo kwigisha, umwete wo guhugura. tube abantu bagira umwete, arushaho gusobanukirwa, dushake kumenya ese ibintu by'Imana ni ibihe. Petero yongera arandika avuga ngo mukwiriye kuba abantu bashobora gusobanura impamvu z'ibyo mwizera. ubu umukristo ushobora guhagarara agasobanura impamvu yizera Yesu, ibirenge bihagaze ku birenge bye ari bibiri abihagazeho, udatitira, udafite ubwoba, ugasobanura impamvu z'ibyo ugira gute. uwo mwami ukurikiye ninde? abashije iki? ashoboye iki? akora iki? akumara iki? kuki umwizeye? kuki wamukurikiye? abakristo benshi twicaye twizeye Yesu Kristo, umwizera gute? ntabwo rero urumva rero aravuga ngo izo ngeso nziza mwongereho kumenya. kano kantu ko kumenya gatuma utayobywa. urumva ufite knowledge ufite knowledge ntago umuntu yaza ngo kuwinjirire gutyo. ntabwo umuntu apfa kukuyobya uko yishakiye. zino nyigisho zo muri ino minsi ziraza zikaguhutaza kuko utamenye. Petero yarahishuriye kuko utamenye nyine aravuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. utamenye urasigara. ugomba kumenya. twagiye ku yindi ngingo, kumenya mukongereho kwirinda. noneho rero buriya umumaro w'amakuru n'ubwenge ni uko bitanga ubuzima. ubaye warize, kwiga kwawe ntibiguhe ubuzima, ntacyo biba bikumariye. ubaye uzi ibintu byinshi mu mutwe wawe ntibiguhe ubuzima bwiza, buriya nta kintu biba bigize gute biba bikumariye. ariko buriya warize ariko hari umuyobozi wigeze kuvuga ngo burya ngijije zitiza. ngijije ni izizi. kubera ko hari abantu biga bikaba ariko ari ibintu byo mu bitabo, basanga ubwo bwenge mu by'ukuri umeze nk'abafarisayo n'abanditsi Yesu yajyaga avuga ngo bazi amategeko menshi, bazi ibintu byose barasomye, ariko basomye ibitabo bivuga kuri Yesu Kristo. Yesu nyirizina aje ngo ntibamumenye. urumva bari bazi ubwenge, nta bwenge bari bafite. rero ubwenge, ngo umumaro w'ubwenge ngo ni uko buyobora ubufite. ngo hari ijambo, hari umumaro w'ubwenge ni uko buyobora ubufite. nyine ni ijambo ryanditswe n'umunyabwenge Salomo. yanditse aravuga ngo mbese umugombozi inzoka imuriye ntigombore, ubwo bushobozi bwo kugombora bwawe bumara iki? ntacyo. uri kumva ko mu by'ukuri niba waba uri ugombora abandi inzoka ibariye, wowe inzoka ikakurya byaba bikumara iki? niba ufite ubwenge, ubwo bwenge ntibugire icyo bukumarira, ntibukuyobore, ntibuguheshe kiriya na kiriya, byaba bikumara iki? rero aha ngaha umaze kumenya wongeraho kugira gute? kwirinda. umenya ibintu byinshi wirinda. buriya ni kimwe mu byo twita ngo ni imbuto z'umwuka wera, harimo kwirinda. icyo twita mu cyongereza ngo ni self control, uririnda. kera tukiri abasore akantu ko kwirinda kari kagoye kwirinda vasize amasengesho. wumva ko ugomba gusenga, ukaba uba nko muri ghetto, umukobwa akakubwira ngo ejo nzagusura, ukaba ngo mana yera, mana ikiranuka, uzabane nanjye ejo. ntabwo Imana ikeneye kubana nawe n'ukuri. Imana ibana nawe gute? urabizi ko uyu mukobwa azaza ugahinda umushyitsi, urabizi ko umukobwa naza bishobora kuba ibibazo bikomeye, urimo urasenga ngo Imana izaze, ngo abamarayika bazururuke, ijuru rizururuke. nta juru riteze kururuka kuri uwo munsi. ijuru ryicaye nawe ku gitanda n'umukobwa. Imana ize, Yesu aze,
ngo yicare hagati yawe n'umukobwa ku gitanda mukora iki? ahubwo nk'umukristo ukwiriye kwirinda. hari ibyaha tutarwana nabyo, hari ibyaha tugomba guhunga. kimwe mu byaha tugomba guhunga ni cya cyitwa ubusambanyi. ubusambanyi urahunga, urirukanka nka Yozefu. iyo ubonye bijugira gute urirukanka. ndazi abantu benshi bagiye bagwa mu cyaha cy'ubusambanyi kubera gusenga gusa, ngo Mana ndahagurutse ndagiye. ndamuzi umwana w'umukobwa yagiye gusura umusore, mbere kugenda arabanza azamura isengesho, Mana yera, Mana ikiranuka, ndahagurutse ndagiye, ugendane nanjye mu nzira undinde, ningerayo uyu musore naze kunkoresha ibibazo. ni ukuri iri sengesho ntabwo rikenewe. yagumye mu rugo akamubwira ati sinje. gira ikintu cyo kwirinda. biravuga ngo numara kumenya wongera kugira gute kwirinda. hanyuma kandi agiye numva abandi bantu bavuga ngo njyewe mfite imbaraga, ngo nubwo wambwira ngo ibi biryo ngo wabiroze, ngo nabirya ngo kugira ngo uprovingire ko mfite imbaraga. brother sister, no, ntabwo ari byo. buriya umuhanga ntago ajya mu ntambara. umuhanga yirinda iki? intambara. kuki wajya muri izo ntambara? zirinde. reka tujye ku gikurikiye, wenda tutaza gutinda kuri cyane. twabaga kwiriye kwirinda izo ntambara. iyo zigiyemo zigira inkomere nyinshi. buriya niyo wagiye mu ntambara nubwo wayitsinda, haba hari amahirwe y'uko wahakomerekera. wanatsindwe, reka nabyo birashoboka. ngo kwirinda ngo tukongereho kwihangana. kwirinda rero twongere kwihangana. rero nyuma y'uko umuntu yirinze bikanga akagira ikintu kigucika, ukwiriye kugira kwihangana. buriya hari ibintu tugerageza guhagarika no kwirinda bikatunanira. iyo byanze, imbaraga zawe zanze, wongere kwihangana. ujye wihangana. niba warakoze ibishoboka byose bikaba byaranze, ujye kugira gute kwihangana. igikurikiye ni ikihe Christine? nyuma yo kwihangana, aka kantu tutarakarenga, akantu ko kwihangana, abakristo benshi muri ino minsi bararushye. barumva kwihangana byaranze, umuntu akishakira inzira, ibintu byose bigakunda, ariko hari ikigerezo kimwe cyiza, kwihangana bikamunanira, akamara imyaka 5 se cyangwa 10 asaba Imana umugabo, asaba Imana urubyaro, ntabwo ararubona, agahitamo guca izindi nzira. akantu ko kwihangana gasa nk'akakomeyemo, ariko ni kwihangana Imana ikadushoboza. bene data, mugire kwihangana. niba hari ibyo uri gucamo biremerera umutima wawe, byihanganire, bizarangira. kwihangana twongereho kubaha Imana. noneho muri uko kwihangana, aha ndabizi biba bigoye. iyo umuntu ageze ahantu akwiriye kwihangana, haba hari ibintu usabwa kwihanganira. ikintu cyose usabwa kwihanganira kiragatsindwa, kirabiha, kirababaza. ikintu cyiza ukaba usabwa kukihanganira. iyo ari umuntu usabwa kwihanganira, iyo ari ikintu ushaka kwihanganira, iyo ari uburwayi, iyo ari ikibazo, iyo ari ikigeragezo, biragatsindwa. ariko Bibiliya iravuze ngo nyuma yo kwihangana mujye mwongeraho kubaha Imana. kubera yuko hari abantu kwihangana bijya byanga, bakicira inzira zabo zitarimo kubaha Imana. Petero arababwira ngo niba muhagaze muri uko kwihangana, mujye munagerekaho kubaha Imana. ntihagire ikintu ukora kitarimo kubaha Imana, ntihagire ikintu ujyamo kitarimo guhesha Imana icyubahiro n'agaciro. ibyo uzakora byose, ibyo unyuramo byose, ujye wubaha iki? Imana. kubaha Imana mukongereho gukunda bene data. noneho numara kubaha Imana, ibyo bibanira na bagenzi ba mahoro, cyane cyane bene data, ubakunde, ubiteho, basure. niba hari abo wafasha mu bushobozi ufite, ubafashe. abambaye ubusa ubambike, abashonje ubagaburire, abadafite kuba ubacumbikire. ugire urukundo, ukunde bene data, mwene data akuboneremo umumaro. hanyuma nyuma yo gukunda bene data, ngo mwongere ikintu gikomeye cyitwa urukundo. twongereho urukundo.
urukundo rero buriya ni ikintu gikomeye. hari umunsi tuzarugarukaho. Paul yararwanditseho mu Bakorinto ba mbere 13 avuga kuntu nyine urukundo ruruta byose, ruhebuje byose, rwihanganira byose. Mbese nyine iki kintu gikomeye niyo ntwaro umukristo akwiriye gushyira imbere. Ugakunda ab'itorero bene data, ugakunda n'abatari abanyetorero, ugakunda abantu bose. Ufite urukundo nta shyari nakugirira. Ntabwo wagira umuntu ishyari ufite urukundo. by'amatiku ntayo. Ntabwo wagira amatiku, ntabwo bibaho. Ufite urukundo mu by'ukuri uba umeze neza. Rero Petero yari yabonye ko uretse ko ryari hishurirwa ibi bintu 8 kugira ngo ajye kubibwira abanyetorero, yari azi neza ko umuntu waba ufite azabona ubwami bw'Imana. Bino birakomeye. Ni ingingo 8 ukwiriye kubakira ubuzima bwawe. Ingingo ya mbere biratubwiye ngo ni ukwizera, ngo kwizera twongereho ingeso nziza twongereho kumenya twongereho kwirinda twongereho kwihangana twongereho kubaha Imana twongereho gukunda bene data twongereho urukundo. Ngibi nibiba muri mwebwe bizabahesha rwose kwinjira mu bwami bwa Yesu Kristo budahanguka. Rero mwene data udukurikiye, turagira ngo tukubwiye ngo ibyo bintu ubishyire imbere, ujye ubitekerezaho ku manywa, ubitekerezaho nijoro, kuko niwabigira mu buzima bwawe bizaguhesha kwinjira mu bwami bw'Imana. Bizakurinda iby'uyu munsi n'inyigisho z'uyu munsi zipfuye, bizakurinda abakozi Imana bitwa ko ari ab'Imana ariko bayobye, bizakurinda intege nke z'umubiri wawe, bizakurinda ibishuko byinshi bitandukanye, bizakuyobora bikugeze mu bwami bw'Imana. Ubishyire imbere yawe, ujye ubitekerezaho, byige. Iri jambo rizakuyobora rigutunganya. Wandika izino hanyuma ujye utikinga ndizera. Isengera ingeso nziza. Uze kwikorera assessment. Wikorera assessment. Uze kureba ubetse ibi bintu 8 batubwiye ndabifite mu buzima bwanjye. Uhere ku cyambere. Kwizera. Ndagufite. Hari ingeso nziza mfite. Nusanga utazifite ubete kuva uyu munsi mwire kugira ingeso nziza. Hanyuma hari ukumenya mfite. Nusanga imbaraga ushyiramo kwiga ijambo ry'Imana ziri hasi, ubete kuva uyu munsi mwire kongera kwiga ijambo ry'Imana. Ushyiremo ati ndirinda. Hanyuma utekereze ku kintu cyo kwirinda. Ese njya nirinda cyangwa njya nsenga Imana ngo ijye nanjye aho nkwire kwirinda? Nusanga utirinda ubete ndi umunyabwenge buke nkwiriye kugira gute? Nkwiriye kwirinda. Kandi ni wirinda hari n'ibindi bizagabanyuka mu buzima bwawe. Ari ibintu byinshi bizagaba. Hanyuma nugera ku cyo kwihangana ubetse ndihangana. Nusanga kwihangana kwa kuri hasi, usenga Imana ikongere kwihangana. Nubaha Imana. Njya nyubahishaho ndi mu bya bindi nkora, nubahisha Imana. Cyangwa baravuga ati dorora n'uwo murokora ariko utukana just ukumva ntago wubahisha Imana na community turimo cyangwa na environment, ntago wubaha Imana, ntago wiyubahisha. Ntubahisha Imana. Hanyuma nurangiza ukunda bene data, ukunda bene so. Uwarwaye uramusura, ujya ugaburira abashonje. Hari umuntu wambitse mu buzima bwawe. Ahubwo umushyitsi baraza bene data aciye ku rugo ukahita ubika ibiryo. Ni ikibazo gikomeye cyane. Umushyitsi araza ukabika isahani y'ibiryo. Imana no mu ijuru itugirire neza. Imana no mu ijuru. Hanyuma nurangiza wongereho urukundo. Uyibaze niba ufite urukundo. So rero niwikorera iyo personal assessment, uraza kubona ibyo ufite, urabona n'ibyo udafite. Ibyo udafite ukora ibishoboka byose kugira ngo ugire gute? Ubyongereho. Imana iguha umugisha. Tugusangira nawe izi ngingo 8 ukwiriye kubakiraho ubuzima bwawe kugira ngo ugire mu bwami bw'Imana nk'uko twabihawe na Petero. Turabashimiye cyane kubwo gukurikira ikiganiro cy'uyu munsi. Imana ibagire neza. Ikiganiro nakagaruka. Navuga ngo ndabasezeye. Shalom. Tuzasubira ubutaha. Murakoze cyane. Byari byiza kubana nawe no kuganira nawe Christelle. Namwe nuko. Byari byiza no kuganira nawe dukurikiye. Imana iguhe umugisha. Turagukunda.